Cheetah Magic. Akegera umuntu akamukundwa kaza akagira gute urumva umuntu aba yoroshye nyemera mutake naka kanya ndabona we byakunaniye nyemera mutaka kakanya reka mureke ubyikorere reka mbikukorere ugiye kumutaka birenze imitoma rugamo ngiye gutomora birigaragaza hariya no kuvuga ngo rugiye gucinya mu mugore wawe kuri ngiye ni byiza kubiteye n'ikintu nani cyo nashakaga muri filme ubikubwiye ko buture kanje kureba yose na bundi niki gikaze kirimo yari yakubwiye ngo iki birasekije ukuntu ryamara n'umusaza kandi abasore bari Cheetah Magic. Reka gusuze kandi nkwifurize ibihe byiza gukurikira Cheetah Magic TV. Mike azo udukurikira uri mu Rwanda, udukurikira mu bice bitandukanye by'isi, abarundi n'abarundi kazi, abanyarwanda badukurikira bari Uganda, Tanzania, Kenya, abari muri Congo, abari mu bice bitandukanye by'isi muri diaspora. Reka duhere ku mugabane wa Australia, abari muri Asia, abari muri Amerika, abandi nabahe Tukowote. Nabari mu ijuru. Ego nubwo utaryemera bwose ariko ugipfa kuri vuga to. Ijuru naryemera cyane ariko se buri hari abanyarwanda bari yo none abakurikiye iki kiganiro. Okay byashoboka ko baba bari yo ubwo nimba batari bazaryumva mu matangazo. Ni wo zaryumvira kuri status yanjye. Njewe? Oya. Haze ni njewe uzaba uri kuri tabulo nandika cita egerayo. Gana egerayo nuko ngo. Yes nitwa Julius Cheetah mu ikaze muri iki kiganiro. Nkuko muri kumubona yitwa Ronge Irunga. Yakinye filme nyinshi kugera n'uyu munsi muri filme nyarwanda hari iz'amateka y'u Rwanda by'umwihariko n'izijyanye n'amateka ya genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda. Harimo izihe Operation Turquoise. Yes. Muri Operation Turquoise. Sometimes in Epo ntabwo urimo. Oh yeah. Ntabwo nandi mandi muri Long Coat harya yo ntabwo urimo. Oh yeah. Nibyo ngibyo hari filime yakinnye zo mu Rwanda noneho nyuma y'igihe noneho gice cya kabiri cya sinema. Ni igihe sinema nyarwanda yari itangiye mu buryo gukora filime nyarwanda zitandukanye. Agaragaye mu yitwa Ndi Umukristu, agaragara mu yitwa ni nyinshi mvuga ijana na ntago ijana reka mvuga izavuba muri iki gihe ari kugaragara mu yitwa Ipfundo. Yes niyo filime ari kugaragaramo muri iyi minsi akagaragara kandi muri muri impanga nakubonyemo muri episode za mbere muri season ya mbere. Uri kugaragara cyane muri Bamenya nka Tukowote ariko by'umwihariko umunsi turaganira kuri Ipfundo. Ni tuko tumeze neza ya biragenze filime muzukundi yo nibagiwe niyihe muzo nkunda ntanimwe nanga kuyemba nyanga simba narayikinye zose ndazikunda ariko igezweho ni Ipfundo ikuri ku mutima ni Ipfundo atari impuru turi ariko oya ni Ipfundo rimwe ry'abaskuti nubwo ngo ni Ipfundo rikomeye ehe rya Ipfundo rikomeye rya nyanya abenshi muri sinema hari ukuntu bakuzi ibyo ari byo byose abantu bakuzi nka pasta fake bakuzi nyine nk'umuntu nko muri bamenye ndo bakoze nk'umuntu ugira amanyanga bimeze ukuntu mu Ipfundo naho nabonye ase na amanyanga arengeje kubayo abantu bituma bagufata gutyo hanze ahanga muri societe ubundi Irunga Ronge uri muntu ki byaye n'imico yawe ya ni umuntu mwiza ni umuntu witonda ni umuntu usabana ni umuntu ucisha makeya kuko iyo abandi asabana cita ntago twari kuba turi inshuti ukurikije amanyanga yawe ntago twari kuba turi inshuti. Oya ubakanda aho dukurikije amanyanga yawe. Oya nuko bigaragara ko nakwihanganiye. No twarahuje kuko turi abanyamanyanga twembi. Ariko ni umuntu witonze, ni umuntu ucisha makeya, ni umuntu usabana, sibyo kandi ni umuntu wumvikana. Abenshi bakuzi nk'umuntu uhora mu birombe za Kinshasa za. Sibyo kandi nibyo twabonye inahanga hari za Bugesera. Burya umukongomani ni uvuga ngo mwindo wa petrole, pesa mwindo wa petrole. Ni ukuvuga ngo ikirombe cya petrole kiguha ikindi kirombe cya petrole. Ako uyu mugabo ntabwo ameze nabi kabisa dukurikije ibigaragara. Nibyo noneho uyu munsi waje utari wenyine ubushize duheruka kugirana ikiganiro niyo 2016 kandi karindwi gutangira gutyo wambeshyaga ko ngo ari vuba. Oya biterwa ariko n'ingengabihe ugenderaho. Wowe ugenderaho njyewe wowe ugenda ku ngengabihe hano ku isi ariko njye nka Pastor Tom urikumva Pastor Tom ni umukuba ngo ukurikira Ipfundo ahise amenya uwo ari we njye ngendera ku ngengabihe yo mu ijuru. Wowe urabona ko ari iminsi 900 ariko njye ndabona ari iminsi nk'itandatu gutyo maribone ndabeshya
Uyu munsi irunga yatuzaniye umukobwa witwa Gasaro Poshi. Yitwa Mariburi. Mariburi. Haba benshi. Yitwa Gasaro. Gasaro bize neza. Cyane rwose. Iki bakwita Mariburi? Bagendeye kuki bakwita Mariburi? Izina ni ryo muntu. Aha. Pastor Tom, uze kutubwira nibyo. Nuravuze ngo nze kubabwira, ntuvuze ngo mbabwire. Uravuze ngo nze kubabwira, ndategereje. Babwire, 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 babwire. Oya, ni ukuvuga ngo burya iyo umuntu ajya kwita umuntu izina, nuko aba yarebye akavuga ati uyu muntu mwisira izina koko ntabwo ryagira gute, ntabwo ryakwangiza uko asanzwe ateye. Kuba rero ari Mariburi, kandi nawe akaba byivugiye ni Mariburi nyine. Ngo ufite icyo arenzaho kindi nta adresi yajya kuregaho bakamusubiza, ariko kuri aka kanya izina ni ryo muntu. Umwanditsi yica ahangaha ntabwo turi buze kumuha interview, ariko abantu abantu bagende kuri YouTube barebe YouTube channel yitwa Ipfundo Series. Ni YouTube channel nshya iri gutambukaho filime yitwa Ipfundo, ariyo nuri cyuganira tuvugishije ukuri. Ubundi umuntu watuma Pastor Tom sibyo yigaragaza agaca bugufi akegera umuntu akamukundwa kaza akagira gute, urumva umuntu aba yoroshye, ariko nyemera mutake naka kanya, ndabona we byakunaniye, nyemera mutaka aka kanya, reka mureke ubyikorere, reka mbikukorere, ugiye kumutaka birenze imitoma nuga ngo ngiye gutomora cita ndabyihoreye. Oya, nawe bikora uko babitegura. Birenze imitoma. Oya, ubwo nawe ni guhakaza umwanditsi. Ko yicaye hanga. Hanga twicaranye na timu hafi ya yose. Kabisa. Abantu babuze ni abandi bakinnyi. Turi kumwe na Mariburi. We ntabwo twe twamugezeho. Rugiye kumutubwira. Oya, nkubwira ngo aho kugira ngo mubabwire nibarebe Ipfundo bajye kuri YouTube. Umva icyo nshaka noneho. Reka murebe noneho barebe ukuntu umukobwa usibye no kuri bora. Atunyuhaguruka. Ndahindukiye urumva ni ukuri kose kubeshya ni bibi cita sasa uko umureba uku nguko reba ukuntu ari guseka ino pisine ikagira gutya pisine iri guhita izamo umuvumba, uri kubibona, reba ukuntu none reba uruhanga afite, reba amatwi afite, reba amaso afite, reba izuru afite, reba iminwa afite, reba akananwa afite, wajya ngo ni kame ka Yezu neza neza, wajya ngo ni mushiki wa Yezu, none reba ijosi, reba imihiro irimo. No, reba izo nzara. Ibi bintu byatuma Pastor Tom ava mu ikanisa. Ko mbona byabaye. Birarenze. Cita. Birarenze. Ubwo ibindi navuze. Ibindi navuze bajye mu ipfundo birebe. Bagende mu ipfundo baduhe comments. Amaze gutambuka episode ebyiri kuri season ya mbere. Urabona buragenda rwose, murebe mwe muratwihera comments. Murabona bimeze bitya. Ikintu nakubwira cya mbere nuko twayipininze hasi muri comment section. Genda ukandeho uhite ukora subscribe kugira ngo bashyigikire. Bigende neza. Barabona ko bagomba gukora subscribe ubundi bikagenda neza cyane. Twari tukiganira na Pastor Tom rwose, aravuze ati bigeze kukurenza imitoma byawe bikabije. Ndagira ngo uze kutwibwira. No, not uze. Ugiye kutwibwira. Murakoze cyane. Amazina yanjye ni Gasaro Poshi, nk'uko nabibabwiye. Gasaro Poshi. Ego. Poshi yabisobanura iki? Gift. Ni mama wari ku ise, ni papa? Ni mama. Nkubwiye ko tutagenewe kuri situation, iki cyatumye avuga ati umukobwa wacu tumwite Poshi? Kuko mvuka mu bana bane, nkaba ndi bucura, ashobora kuba yarebye neza agasanga umukobwa byatandukanye nawe yabyaye imbere. Bucura kakaniyo Pastor Tom akongeramo nyiri ubwite arabikwibwiriye, ahubwo wowe mse mbona ko nawe bucura ushobora kuzamwita Poshi, ariko uzahita wishyura kabisa kubeshyura ubanziriza uwa nyuma pe imbere. Iyo tugiye kuganira n'ubundi ni Irunga ndetse na Agasaro, ariko muri filime Ipfundo umwe ni Pastor Tom, ni umupasiteri wibera mu ijuru, donc mu buryo bw'imitekerereze we ari mu ijuru, no mu mikorere uri mu ijuru. Ariko nabonye rwose nko muri trailer aragufasha pe, sibyo? Ariko ibaze ukuntu namusengeye agapfukamunwa kakavaho guhera umwuka wera gusa cyane.
episode ya kabiri yo njye ntabwo nari nayireba ariko ya mbere nkurikije ko nayibonye guhera kuri trailer ni filme nziza twashishikariza abantu ni filme by'umwihariko none iri kugaragaramo abantu basanganywe amazina muri sinema barimo yitwa Antoinette yeah. Niyo namubonyemo Antoinette arimo abandi ni bandi Daniel Gaga Ngenzi yes Ngenzi ariwe bita Ngenzi irungaronje ariwe uzaba yitwa Pastor Tom ariwe Gasaro Poshia uzaba yitwa Maribor Maribor yanje ariko ntaga Maribor yawe ndi kuvuga Maribor ugaseka oya nabyishimiye wabyishimiye yes harimo nabandi benshi cyane harimo nabandi bana bari kugaragaza impano zabo kandi kabisa nange uko nabarebye maze igihe kinini muri sinema navuze nta bantu nibakomeza umurego bariho bazagera kure cyane urikumva kandi noneho ngahita nshimira n'umuntu wabahisemo umuntu wabatoranije aravuga ati wende wa castings wahisemo ninde ni company itwa hapa hapa niyo ya castings abavuga ati aba bantu tugomba kubakoresha ariko ndakubwiza ukuri cita su kwirarira su kugira gute maze kukina filme nyinshi pe izo nibuka nizo ntibuka ariko ebana ipfundo nipfundo kabisa nipfundo Maribori wa musekeje Maribori ni mushya muri sinema we turi buze kuganira byimbitse we twagiranye ibiganiro byinshi n'abantu barakumenyereye cyane muri sinema ntegereyo ahubwo uregerayo tukunandukanye na Maribori batandukanyije ndetse kandi abantu bari kubareba ari mwembi babiri gusa baravuga niwe ngiye kwibanda ho cyane sinema icyahujwe na sinema aho ushora kugitandukanya amen hanyuma mwahujwe reka bembirese turabigeraho nayo ni sene nawe nari ndi cyusubizo ngiye kuguha bahujwe n'Imana aha byagenda bite ahubwo ari byoroheje ubiraga ibyo ntagarije reka nze kwibanda cyane kuri Poshia umukobwa mushya muri sinema by'umwihariko wasanze bayirunga n'abandi muri sinema aba Daniel Gaga bamaze imyaka irenga 10 muri filme uwe ni iki cyatumye uvuga uti hari casting cyangwa byagenze gutya na gutya ukajya gukina filme ese iyi pfundo niyo ya mbere abyoraza kubitubwira ipfundo ntago ari filme ya mbere nabo nkinnye gusa ni nkaho nyifata kari ya mbere hari yo nabashije kujya mu 2015 ariko nta mwanya nari nakabibonera yitwa urwishigishira rusoma ego nkabandi ngatise mu ndirimba kenshi aba narabonye umwanya uhagije noneho ukitekereza ko nguma gukina filime mu gihe gikwiye ego noneho ubugeze muri sinema ikintu cyatumye gikomeye cyatumye uvuga uti wagiye muri sinema ararangije amashuri ego uvuga uti ishuri rirarangiye mu bwo ni secondaire kavuga uti noneho ni gihe cyo kugira ngo talent yanjye ugere muri filime ikintu gikomeye ni iki ni ibintu nakuze cyane cyangwa se nazanye ubwenge ndi umwana ariko nkabikunda uje naho byagiraga tukaba twicaye nk'abandi bana nka butavuga nti akakaye ngiye kuba mama ngiye kujya gute tukagitinga ariko ntazi ko ari imano yanjye ukunda kuba mama cyane ntabwo wabaga mu bana oya ewea nabaga mu ntabwo ugeze uba mu bana ukora kuri mama hanyuma igihe kiragera none uhugera muri sinema byari byo byose yaba bagenzi bawe cyangwa abandi nabonaga muri sinema abonaga bimeze neza ikimaze kukuryohera noneho ni iki ku buryo uvuga uti abantu bakina filime bya bintu barimo ni ibintu byiza cyane icyambere ni sosiyete y'abantu nagezemo harugura n'umuderangeri cyari cyane no nka pastor to wabyumvise eh ariko ubuderangeri mvuze n'ubwuzi biratandukanye rwose ubwo nzibura kabisha umva urakoze cheers rato mu mpereye ikintu kiza cyane ariko abantu ubundi mwebwe uramutse upfuye akanya utavuze icyo kintu imana yaguhana kivuga yabanza kikuta muri amazi yagiye kuvuga nti murabona aba bantu muri filme badakina neza icyo giye nyine niba nciremo barebe ushabije bimutera iso nibyo ari byo wari witeze aya nibyo uvuga nti murabona aba bantu koko etc irunga ariko n'ubundi duherukana kiri ingarago ariko ntabwo yigeze abihakana njyewe ndi ingaragu yigenga uri kumva ndi igenga ibimeze ite ni meze nkawe urunga uri burasesereza buti yego wenda rugiye kuvugisha kuri habura gato ubwo itigenga oya ndarenga ndore kuri kuravuga cyakuravuga byose taze kuvuga ariko kuvuzwe na Pastor Tom uyo
ntabwo kwaba kukiro kuri abarimo ibihimbano nkuko ampimbiye nubundi mukanya yarari kugutaka umuntu mwahuriye muri filme murakinana mwamenyanye imbere ya filme irunga yego uri absent oya ntago nukuvuga ngo aravuze ngo twamenyanye imbere ya filme mita nigereza mikro kugira ngo abantu bakumve fresh ariko nsanzwe navuga cyane nukuvuga ngo yaravuze ngo twamenyanye imbere ya filme mita nibuka ko ahantu ntekereje ahantu hari bo nibuka ko ari muri casting y'ahantu gutya niye wamenyaniye na irunga ni casting twa turimo kakiro iyi filme nibanga nagari nka kwivuka ka numva aho irunga yambwiye imbere y'ikiganiro hatandukanye na casting nuko nta mikrofoni ari mwari mwagiraye ntago nge bi ari kumbwira muri festival ko ariho mwahuriye ya cinema iriya yabaye umwaka ushize ya yitwa ngo iki shariki ya film festival cyari gushakisha kabisa oya twa turi kuganira irunga mukaya namubwiye nta kuvugeho birenze imitoma ati oya agiye kugutaka numva hari ukuntu amaze kwishimira talent yawe kenshi na kenshi hari igihe umuntu aza muri cinema ari mushya agakina n'abantu bayimazemo igihe ariko bikamugora cyangwa se wenda gatinya cyane cyangwa se wenda atinda gufata mu mutwe cyangwa se wenda wamwihariko we muri filme acting igorana ariko we yishimiye talent yawe niki watubwira kuri irunga muri iki gihe mumaze mumenyanye we ni muntu ki mbese muri make cyambere ni pasteur wanjye muri filme ego cyakabye n'inshuti nziza ndumva ibyo byagiye cyane rwose ejo bundi ndi kureba trailer kamwe mu gasene kagaragaramo na gasene kagaragara pasteur uraza kutubwira kuko yo mu ya kabiri nabihizemo ndabibora no mu ya mbere ntabirimo uri kumwe na Porsche bimeze neza cyane bimeze neza gute bimeze neza gute bimeze neza muri gukina filme sibyo kumpeza matwe tiyafata kujya ngo umenye ko irunga biragoye meze neza hanyuma irunga usanzwe ukina filme zitandukanye hano muri sinema nyarwanda ariko igihe cyarageze ufata icyemezo kugira mu ipfundo ukomeza gushyigikira gushyira wa musanzu ku bwanditsi bwa Hapa Media Center nabo bateguye iyi production abandi bari gukorana niki iyi ipfundo yihariyemo cyangwa se ni gutuyibona ugiranye n'izindi filme ya burya iyo ujya gukina filme akenshi na kenshi sinzimba n'abandi wenda babikora ko bakagombye kubikora nuko ngo ugiye gukina filme bo barabanza bakakwereka umushinga wayo umushinga wayo ni igitabo ko burya abantu benshi bakunda kubyibeshyaho cyane akabona igitabo kiriho ngo derino filme ibitaraba filme urakumva noneho iyo urebye wa mushinga wabo ukareba inkuru iteye gute ske barashaka kwigisha ibiki bagamije iki umurongo w'ino filme w'iyo nkuru umeze gute iyo umaze kubireba nibwo uhita uvuga uti filme nshobora kuyikinamo cyangwa ntago nayikinamo ahangwa ari kubyumva ndeko kumva yes nubwo nange maze kureba uko umushinga wa wipfundo wari umeze nahise mbona ko ni filme yanditse neza inkuru yanditse neza kuburyo niyo waburi umuswa bigeze heshye wakurikira ikindi cyakabiri hari nk'umuntu uri kureba iki kiganiro utaramenye se iryo pfundo mwakomeje kuvuga iyo seri imeze gute na gute ndagira ngo uze guha abantu gato kuri short biography ya filime muri rusange ni filime irimo inkuru imeze gute muri makeya inkomerezo cyangwa nze kubivuga nta kibazo yikomerezo none aha kugira ngo nk'abantu hari umuntu ubu utarajya kureba nibura na trailer ariko tumubwireho gato ubundi pfundo ni filime irimo ibiki ya ni filime ubundi pfundo babwiye ho muri make y'ukuntu iteye ni filime igaragaza uburyo ki ubuzima bwo mu giturage abantu babubayemo ntago ari bwose ariko ufatiye ufatira muri rusange uburyo babibayemo ku buryo ki hashobora kubonekamo ihohoterwa rihabera sibyo iryo hohoterwa rikaba ryatuma umuntu afata icyemezo kitari cyiza cyane cyane iryo hohoterwa tuba tuvuga ni ihohoterwa rishingiye ku gitsina uri kurewe akaba yafata icyemezo kitari cyiza akavuga ngo ngiye kujya mu mujyi wenda niho nagira amahoro ntamenye ko ahubwo aho ngahagiye arugungira ubwayi muri Nyungwe mu kigunda nubwo nimba afashe gahunda kujya mu mujyi ntazibaza agiye kuhahurira noneho yagera muri uwo mujyi bakamwakira ubu nk'umuntu uracyari mu cyaro nkurikije iyo nabonye muri episode ya mbere ibyo ni uburyo bwo kugira ngo unakumbuze n'umuntu kuzarebeske uwo muntu ageze mu mujyi byagenze bite naho ibibazo yahuriyeho nabyo cita biruta ibyo wahuriye nabyo ugeze i Kigali birenze ukwemera kabisa nyewe ku byanjye bikabije
Nimvumva ko ibyo byawe bikabije. Ibyo bika ibyo umwanje birakabije noneho ku kigero cyo hasi. Okay, nta kibazo. Oga tugarutse rero impamvu nayikinnyemo. Ngwa maze kureba ibyo. Wagende kuri story. Ni bi story ukuntu iteye ndeba. Numva nanye ngiza gahina n'abana nanye ngomba gutanga umusanzu wanje mu kugira ngo tutange inyigisho. Na wa muntu ari gutekereza gukora ibyo bintu, wa muntu ari gutekereza kuba yahohotera umuntu runaka, ibyo mbe namenye ko twamuvumbuye, ibyo bintu abireke. None ngize ni Imana mpasanga team ikomeye pe. Ibikoresho buri kintu cyose buri ibikoresho bishobora kuba biraho ngaho ariko batazi kubikoresha ariko none abo twasanze bari bazi kubikoresha production ni saw yes. None ikindi guha umukinnyi ubwisanzure nimba rukunywa fanta ni fanta nyina arayinywa ntago ntagajya kuyinywa ngo kati ngo burekeye aho ngaho oya ibyo bintu bikunda kwangiza abantu cyane ukabona umukinnyi atangiye gukina nabi atari uko ari umuswa ahubwo ari uko mwamupfukiranye mwamushyize muri gereza gereza y'ibitekerezo na gereza y'ubwisanzure ariko hoho ntabwo mu ipfundo ntabwo ariko bimeze kandi nkeka ko bizaha urugero n'abandi bantu batekereza gukora amafilme kuba bagendera kuri urwo rugero ruhari icyo cyatumye nkuruye cyane gukomeza gukina mu ipfundo episode ya mbere yatambutse ibyo wakinnya na trailer nayo nabonye abantu batanze comments bamwe bati iyi filme nziza nk'iyi mwaradutindiye iki wabonye abantu basanzwe bareba filme urimo barayakiriye gute kuyakira bayakiriye neza ahubwo barambwira bati wambwane we nk'uko ubivuze kuki mwari mwaratinze noneho barongera bambwira ati twari tugukumbuye ukina nka pasteur hari umuntu wanditse muri comments ngo hani neza pe mu pasta yuzuye umwuka wera induru ziravuga abadayimoni bashinga batwi barahagarara ivumbirira ibaze bavuze gushinga amatwi bitandeba kuri ayo matwi yawe neza oya umbe nubwo ngo nega yuzuye umwuka wuzuye umwuka yuzuye umwuka wuzuye umwuka ariko byo n'ubundi urawuzuye njyewe ndakoze nubwo hari umuntu wigeze gutera comment avuga ati irunga rwose ko ntagaragara nk'umuntu ugira amafuti menshi ariko ndabizi kuri uritonda cyane ariko ubundi ikosa riberaho iki ikosa riberaho kugira ngo irunga ahabe yes noneho kandi ikosa rinaberaho kugira ngo umuntu arikore kugira ngo babanyamategeko nabo babone akazi ariko ubuzi tudakoze amakosa abantu bakwirukanwa ako banzu yakunda tu cita ntago nawe ntuyanga kuko uri uyanga ira intuze tubicano ya wayifunga sha twarayifunze dutangirinde ya nuko nkukora iyo mpamvu nagiye mu ipfundo nabo ngabizo comments kuba barazitanze bavuga sawa nuko ko babyakiriye neza n'abafana banje bandi bari basanzwe naho babyakiriye neza bavuga toke tugize imana no tujye kukurikirana neza ukuntu none wabaye pastor Tom numwuka wera muri mwiza nabonye muri trailer ko muri trailer harimo donc biteye amatsiko cyane yanarebye ndeka ngukusore nta muntu mubi uri mu ipfundo abantu bose barimo ntabwo nteza amatwi uriya mugore mwiza ubumeze nk'uri guca inyuma uwo mugore mwiza nyine nuko ngo harimo nabandi bakobwa beza harimo nabagabo beza nari navuze ibindi mvuga ba Daniel Gaga ariko ngeze ngo umugore mwiza Daniel Gaga ni uhita witonda uhita witonda witugira tension umugore nabonyemo ko muri trailer umwanditsi wenda we mukanya twa turi kubiganiraho harimo amatsiko bitaye amatsiko kurenza ibindi uriya mugore ni wari umugore wa pasteur hanyuma uyu yari umukobwa we cyangwa amamufana iki oya urukwa ngo umukobwa witwa Maribori ni wari uyu ngoyo ari uyu ngoyo azi wanje mu rwego rwo kumufasha urakumva kandi koko nabonye uri kumufasha ya mu rwego rwo kumufasha kuri buri kintu cyose ha kumusondeka ngomba kumufasha ko nari mubonye mu nzira hakuye ku modoka agize gute ibintu nk'ibyo ngibyo kuko bira nigaragaza birigaragaza hariya no kuvuga ngo rugiye guca inyuma umugore wawe mukobwa muri dushe uri koga byandi wambwiye ngo bageze mu ijoro ngo we ngo iminsi 900 we ni iminsi 6 n'umukobwa mujyana muri dushe neza ukuntu bigaragara ko hari ibyo washakaga umugore arakuvumbura aragukurikira ngiye harana nagize urujijo kubera ko ni muri trailer ntabwo episode turayibona reka wenda nze kwibaza cyane Porsche nanjye wabimbaza wenda ahita nkugeraho oya nanjye banze ubimbaze banze ubimbaze reka mbaze mbibaze Porsche ndiko nari no muri mood yo kubibazwa abantu barebye kari aka episode ari kumwe na Irunga ni acting yego ni filme abantu iyo babonye amasene nkari batabote bira baryamanye bura byagenze gutya na gutya wowe gira ikintu ubwira abantu iri asene muri kintu byari bimeze bite kuri njye ni byiza ko biteye n'ikintu nani cyo nashakaga muri filme gusa abo ngabo babivuga ibyo nk'ibyo ngibyo ntago nabyitaho
burya umuntu avuga icyo yabashije kubona cyangwa icyo yitekereje ku giti cye ntabwo rero yantekereza ngo nanshire muri mudaherereyemo Pastor yari ari gutuma ugira ibihe byiza ariko byanga bikunda hari abantu babireba ati oya iyi ntabwo ari filime rwose romance nabonye n'uburyo umukobwa ari kwisetsa batera icyo bagira ari nk'umuntu wenda mwiganye cyangwa muri famiye waguhamagaye avuga ati ishyano rwose akarenzo za detaye zindi ntabwo byabura nk'uwo muheruka kuvugana cyangwa se nk'uwagu nkubikubwiye ko turi kujya kureba iyo scene ubundi ni iki gikaze kirimo yari yakubwiye ngo iki n'amatsiko yagize yiri Adrea ahantu mba njyamanye na pasiteri ati birasekeje yakubwiye ngo iki nanjye wenda abambonye muri filime mbonye ndi kuvuga ndi umunyamakuru ariko wowe bakubonye noneho uri mu buriri ukuntu ryamara n'umusaza kandi abasore bariho byamuteye isoni oya nta soni zihari biramusekeje gusa guhangana nawe ni byiza cyane hanyuma nka mama wawe yarayirebye yego yarayibonye yakubwiye ngo iki nta kibi yari kubivuga kuko yari abizi neza ko ari ibintu ninjiyemo nkunze kandi namusabiye uruhushya abona ko nanabishoboye nta kibi yabivuze bishimiye ko impano bari kwigaragaza kandi abantu barebye neza ibyo bari gukeka rwose batekereza nta byabaye si byo irunga Mr. Pastor Tom oya nta byabaye kuko buriya hari ikintu cita ugomba kumenya n'abandi bakakimenyeraho ni ukuvuga ngo iyo hari isomo rigomba gutangwa biba byiza iyo habayeho imfashanyigisho nimba uheruka mu ishuri urabyumva imfashanyigisho icyarimba cyane yes nubwo ngo twebwe turi imfashanyigisho z'amasomo abashaka gutangwa kwerekana ngo maribora ari mu buriri ari kumwe n'umuntu ni isomo turi gutanga uko byumva neza ni isomo turi gutanga nk'umurindi umukristo ntago byabaga ari mu buriri gusa hano turi mu ipfundo ndi kuguha urugero bw'ibintu mbere wakinaga filime impamvu kirya impamvu ko ni bari hehe twigeze kujyana ni hehera muri 2014 hera ni na gatandatu gutyo abantu babonironga bava mu nzira ya bagomba ariko abo ngabo kwera ibintu wakinye muri filime abo ngabo nyine nabataramenya eske bari abantu ntuza gahunda yabo niyihe wakumva ko ibintu turi gukina ni nkaho hari ibintu biri kuba nyabyo ako kanya ntago ariko biba bimeze ni inyigisho tuba turi gutanga kandi tuba tugomba gukora imfashanyigisho zikagaragara nimba tuvuga ngo umwana mureka gufata abana ku ngufu hari nk'umuntu ushobora kwibaza ariko ubundi gufata ku ngufu bigenda bite bikorwa bite abagabo b'abasaza b'abasponsa bibereye mu nkumi yes bafite ingo bikorwa bite bigize gute ariko iyo tubikoze kuriye tukabyerekana na wa wundi uri muri gahunda izisafashe telefone agiye guhamagara ngo duhurane akabona turabikinnye hariya ahita asubiza telefone hasi agahita avuga ati bano bantu bakinnye menya baraye ku idirishya ryanjye bari kutureba ibyo ndi gutekereza ndi bukore mu gitondo urumva icyo gihe tuba turokoye abantu benshi cyane ariko icyo gihe ntabwo wabuza na wa muntu ushaka gushyira muri iyo shusho muri angle ashaka ntabwo wamubuza kubera ko niko ateye nyine niko ateye ubwo nta kuntu ariko gahoro gahoro uko sinema izagenda yinjira mu buzima bw'abanyarwanda bazagenda babimenya abantu bamaze kubimenyera ariko haracyari babandi bumva ko abo ntabwo babura ziriya romance kwicana kurogana akumva ko ari cyo kugabura mu pasteri umeze gutya na gutya turi kumwe bari rukanse ariko wese kuki utirukanse wowe kuki utirukanse yewe nari mbizi ko nubundi n'ubundi wari wemeye kugenda niyo ndabizi ko witonda muri kamera yawe nabihamya pe bira ni n'amasomo umuntu aba ari gutanga n'amasomo ajyanye na filime hanyuma posha ndibuze kwifuza kukubaza reka mpindure imvugo nanone irunga hisa ndeba ndashaka reka nkubaze posha umuntu utarareba ipfundo hari n'abantu bageze kuri iyi minota y'iki kiganiro atarareba na trailer ni iki yahombye ni byinshi ashobora kuba azi wenda nk'abapasiteri bari mu Rwanda cyangwa se hirya no hino ariko atarabona Pastor Tom cyane birenze no kubitekereza cyangwa se atarumva n'ayo mazina turi gukoresha hari irunga hari poshiya hari gasaro hari ronji na mariwe na Pastor Tom nanjye mu kuvuga nabo navuze ko ari bibi ahubwo ni byiza kurusha niho rero bombi turi kuganira ni Maribori muri filime ipfundo ndetse na Pastor Tom ni filime ikubiyemo inyigisho zihariye nk'uko irunga yari kubivugaho ni filime irimo inyigisho z'umubano
z'abanyarwanda bwa buzima butarimo The Flash butarimo Transformers butarimo Rainbow ni bwa buzima busanzwe mugende rero mukande ho kuri YouTube channel yabo ipfundo series mukore subscribe byumwere ko mukande kuri videos murebe ama video gusa umuntu uri kureba iki kiganiro wenda ama episode amaze kuba menshi irungana mugira inama ko hera kuri episode ya mbere nibiba ngombwa na trailer abanza yirebe incamake za filme ubundi arebe bikomeze kugenda neza irunga by'umwihariko haraho maze kugera muri cinema niki wishimira umaze kugeraho gikomeye cyane magingo ya ngaya uvuga uti wende yo ntaze kujya muri filme ibi sinari kubigeraho kandi ni byinshi pe kandi nawe nshobora kwa muri ibyo byinshi nawe harimo icyo wishimira na nteka ko niyo uryamye ugahindukira nka saa 8 n'ice z'ijoro ushimira Imana uti Imana warakoze ko nziranye na irunga eh nacyo ni igikorwa gikomeye cyane ndabeshya kunguka abantu bihenze kurenza ubutunzi bwo mwisi bya uvuga abantu bakomeye nkanjye ahubwo byongeraho please eh ibyo ngibyo kunguka abantu bakomeye birakomeye ya inuza uvuga irunga cyangwa Pastor Tom ujye umuvuga mu bwinshi eh kumenyana naba namwebwe mwebwe kabisa natwebwe sibyo ntukaje tuminimiza ngo ngushyire muri mwebwe pastor rwose kabisa mu byumuro byanyu kuko ngo ni ibintu byinshi cyane kubya kubirondora naba ndi ku hari abantu bamwe naba ndi gutera ishyari byinshi ibyo byose nkanje nko kumbaje uti ngiye cyo nzirikana buriya cinema sinzi ni ubyo kurikiranye ibiganiro dutambutse kuri Chita Magic ndabikurikira percentage ya 90% ni cinema umunsi ku munsi yo mbona cinema filme theatre bitera imbere ndavuga ni ku mutima wanjye nishimira ko nibura bya bintu dukora umunsi ku munsi abantu babyita gutige cyangwa bimeze gute na gute bitera imbere ariko ku giti cyawe hari ikintu cyakubatse cyatumye utava muri filme cyatumye wumva ko ibintu ukora bitari bya indi bantu bitango no guti gihe no gushakira iki n'ibiki n'ibiki ari nacyo kiguteye ishema ni igiki cyo ndiye rako ntagara ntago byaba ari guti gihe kuko abari guti gihe naba narayivuyemo nkajya mu bindi icyo kintu cyatumye utabireka cyaguhaye encouragement niki iya ikintu cyatumye ntabireka cyane icyambere cyo burya ibyo wakora byose icyo wakora byose udafite connection eh kumenyana n'abantu burya nta kintu wageraho nta mugabo umwe nta wigira none muri uko kutagira kutaba ntuza umwe kugira connection nyinshi byanyubatse ku bintu byinshi cyane iterambere maze kugeraho ndikesha uwo mwuga uko bibona neza nibyo nteganya kugeraho kubiteganya kubera wa mwuga ndimo iyo mba ntari muri uwo mwuga wenda ndahandi nkeka ko wenda ibyo bintu mba narabigezeho mba narabigeraho kabisa ariko kuba narabigezeho no kubera uwo mwuga nihebeye niho mwuga nkora ahangora kunyumva neza cyane cyane mwuga ndi kubumva neza ni nawe utuma nkandagira ku butaka bw'u Rwanda nkumva ndashikamye nkumva ko nayo mfite imbaraga urumva ntago nsusumira apana reka gere ku mukobwa wacu gasara nawe byaribyo byose ugera muri filme byarashoboka ko umunsi mukina scene ya mbere uri bugaragaremo bwira director n'umwanditsi rero ibi bintu ngiye narashutswe ntago nzagaruka muri filme kawayivamo ariko hari gituma nawe ukomeza gukina filme bikagenda neza ukagaragara mu ipfundo seriose bakakubona mu gakina bikagenda neza ukabona feedback ni hehe wifuza kugeza impano yawe by'umwihariko ariko muri cinema navuga ko ari kure kuko numva bibaye byiza byarengo mpaka w'u Rwanda nk'iyi mpano ntago ariko abenshi bayigera kimwe nuko wabikunda ariko udashoboye no kubikora kuko ndibuka neza hari ahantu ngera mu cyaro nkafata isuka nkahinga peko umuntu wo muri Kigali nyine birakubora aho byarangwe ariko numva ko mbikunze cyane ngishimye ndakuyikoza biroroshye njye ngira nabikoze wowe urabikoze muri filme uri kwigisha abakobwa bagenzi bawe mukanya Pastor Tom yari kutubwira kuba kobwa bararikira abantu bari mu myaka yo higi hejuru babasaza cyangwa se bafite n'ingo bashinze baba papa nawe wabivuzeho hari abakobwa bumva ko avuga ati ngewe rwose mfite rwose umu sponsor ni life sponsor reka tumwite gutyo umu supportinga mu buzima bwe umufasha buri kimwe ishuri buri kimwe cyose aka upgrading mbese ubuzima bwe amukunda se byari byose urukundo rurari kuko nubwo aba ari umusaza kuri iyo age aba ari boyfriend na girlfriend urumva hari abakobwa baho muri ubwo buzima ariko wowe yaravuze uti reka njye muri filime nshakishe nzatera imbere ntabwo uba muri ubwo buzima niki wavuga ku mukobwa uba muri ubwo buzima
gushakisha muri ubwo buryo sinamuca intege sinagira n'ikindi wende narenzeho gikomeye kuko urukundo rujyana rushaka ushobora kugukunda nkawe nshobora gukunda undi ariko urukundo rujyana rushaka niba ari umusaza niba ari umusore niba ari umugabo wubatse naho nyine niho ari umuyobora wowe ni nk'iki nk'umusaza yaguha akavuga ati rwose ndagushakira rwose flight tujye Dubai dutembere icyo ushaka cyose ukibone akagushakira niba ari Samsung cyangwa niba ari iPhone telefone nziza akaguhindurira ubuzima byo byose bishoboka hari byinshi bakora ko birahari hari n'abakobwa bajya bapfa abagabo gasanga ngo bapfuye boyfriend kandi wenda ari mukuru nibyo nkabyo mama muri gukina mu mafilime wowe ni nk'iki nk'umugabo yaguha ubizi neza ko afite umugore cyangwa ubizi neza ko afite urugo ukamwiha wese ko uvuze ko ngurukundo rugiho rushaka ari kabisubiremo ariko kuri nje kuri gasaro ntabwo rwajya ku mugabo ufite urugo abaye akubwiye ati rero buriya madamu rwose byaranze ariko yifuza urukundo mu myaka ye afite imitungo aragwa buri kimwe cyose yifuza urukundo warumuha ukamwiha nk'uko abyifuza akibara n'uwo mugore wese ntawe bataba ntawe yo nawe urabyo ni ikibazo cyoroshye paje ntabwo mbyumva iyo bambyumva ntabwo nari kukubaza batakibara barakoze nka divaruse cyangwa iki nanjye mukunda twakunda aho nta kibazo cyaba kirimo irunga yatangaye no ntabwo natangaye ariko niyo kumuvugira ntabyo nk'uko yabivuze yabivuze neza ngo urukundo rujyaho rushaka rwimuka nk'abapangaye nuko bumva rumva rero nta gitangaza kirimo ariko harakuya yashyizemo baratandukanye akunga kugafate yes baratandukanye bakundana ariko bataratandukana ntashobora gukora iryo kosa kandi ni ibintu byumvikana nibyo ngibyo ni filme rero ipfundo series irimo amasomo menshi irimo inyigisho ku muntu uzayireba gusa nasaba umuntu azajya yireba yitonze agira kana kamwe kamucika huko story muri izi episode za mbere birasaba gukurikirana gukurikirana neza kugira ngo uzamenye ese story bimeze bite kugira ngo uzabashe kwenjoyinga neza bigende neza hanyuma reka nshimire abatumirwa bacu Irunga Ronge ndetse na Gasaro Poshia mbere nari nahinduye izina hari ukuntu namwitaga Irunga wakoze cyane gira ikintu ubwira abakunzi bawe muri filme n'abandi bantu bose bari kukureba none ahangaha ya murakoze icyo nabwira abantu kunzi banjye muri filme no mu bundi buzima butari muri filme ariko bafite ukuntu bankurikirana nabararikira nabasaba kuko nibo ba bosi bacu nibadushyigikire mu kudushyigikira nta kundi tukuntu tuzayibona ko badushyigikiye usibye kureba ipfundo bagafyonda subscribe yes kandi bakayikurikira kuva ku ya mbere kuri episode ya mbere kugeza aho bitazarangira kuko ni ndende pe kandi noneho uko episode igiyeho niko amatsiko agenda aba menshi niko bigenda bigira uburyohe bwinshi cyane turabasaba rero ko ubwo buryohe tutabwirirana twebwe twenyine nabo nibaze barye kuri ubwo buryohe bw'ipfundo ipfundo ni ryiza cyane kandi Irunga arakoze cyane Poshia nawe igira ikintu ubwira abantu bari kukureba murakoze cyane icyo nifuza nuko mwakomeza kuduha ama subscribe n'ama share n'iki byose nk'uko mugenzi wanjye abivuze mugakomeza muganishyikira filime nyarwanda aho mwaba muri hose ya murakoze kandi ushimire nawe wakurikiye ikiganiro warebye uko bimeze abari bakumbuye Irunga harashize igihe wihisha abantu gake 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 muri filime zimeze ukuntu warumaze uri kugaragara muri comedy cyane ariko iyi ni filme iri serious ku buzima tuba mu munsi ku munsi abantu bajye kuyireba bigende neza ni Chita Magic TV abantu bari bakurikira ikiganiro ndabashimiye cyane namwe ndabashimiye Irunga na Agasaro ni Gasaro nawe urakoze cyane Chita Magic